hari Uganda abaturanye bacu mu majyaruguru nabo twari dufitanye ibibazo ndetse n'umupaka ku gice cy'umupaka ntabwo ari wose kuri Gatuna ariko nicyo gice kinini gikoreshwa cyane cy'umupaka yari amaze igihe harafunzwe umupaka warafunzwe ariko ubwo mvuga ngo umupaka warafunzwe banavuga ko ni igikorwa u Rwanda rwakoze rwafunze umupaka ku rundi ruhande hari icyatumye umupaka ufungwa ntabwo umupaka wapfuye gufungwa gusa ngo abantu babyuke mu gitondo basange umupaka ufunze hari impamvu hari aho byaturutse ikibazo rero iteka cyahoze ari ukuvuga ngo uyu mupaka ntushobora gufungurwa ibyatumye ufungwa bitabanje ngo bikemurwe bive mu nzira hanyuma muri iyi minsi ishize habaho uburyo abanyaruganda batumye intumwa ariko hari n'izindi zari zisanzwe ziza izindi ntumwa zari zisanzwe ziza bikaba impaka gusa itagira uruca iyo ntumwa yazanye ubutumwa isa ni mu biganiro twumvikana ko hari ibyo twese twakora ndetse ariko njye nkomeza kuvuga ko gufungura umupaka ni byiza ariko gufungura umupaka udakemuye ikibazo cyatumye umupaka ufungwa ntabwo ari byo ntabwo byakunda habaho kwemeranya ko n'ibyateye umupaka gufungwa nabyo bigiye kwitabwaho niba mwibuka mbashubije inyuma gato no kugeza vuba hasi kera abanyarwanda ni Uganda barahigwaga nk'uhigwa inyamaswa nk'uhiga inyamaswa hakabaho ikintu cyitwa ko abanyarwanda ngo bajya muri Uganda gutata n'intasi ubundi iyo najyaga mbyumva hari icyo mbizeho gito byo gutata ariko gutata ukohereza abanyarwanda bose kujya gutata kohereza abantu magana igihumbi gutata kohereza n'abana n'abakecuru ikiguzi cyacyo ntabwo nzi ko cyangana n'icyo waba ushaka muri uko gutata waba uri umuginga ukabije ibyo tubabwira ko ariko kandi bikaba ko abanyarwanda bahigwa cyangwa bahigwaga n'abanyarwanda bitwara nk'abanyarwanda bumva ko iwaba ari Rwanda nta kibazo bafitanye n'u Rwanda ariko uwaba afitanye ikibazo n'u Rwanda uwo ntabwo bamufataga ntabwo yabaga ari intasi ariko no muri ibyo byo gutata rero iyo nzi bikeya ari uko bimeze najya nohereza abagenda batuka u Rwanda
kugira ngo noneho babakire neza babakoresha urumva no gufata buri munyarwanda wese uvuga ko nta kibazo afitanye n'u Rwanda ukamwohereza gutata umuntu uzi gutata yakohereza noneho ufitanye ikibazo uvuga ko afitanye ikibazo n'u Rwanda simple logic ibyo hanyuma naba abanzi bacu bakoreraga muri Uganda bamwibuka neza hari abantu bigize gutera Kinigi abasagutseho bakeya cyane abandi bose bahasigaye barambuka bajya muri Uganda barabakira barangije batubwira ko babafunze hanyuma tugiye kumva twumva ngo bageze muri Congo aho basubiye n'ubundi niho bari baturutse ibyo byose tukabiganira n'abanyayuganda ariko tukabibabwira abayobozi banyarwanda ni byinshi cyane ntabwo nirwa mbisubiraho twababwiye rero ko nta kiruta ko twe twabana neza kuruta ko bashyigikira cyangwa bakora ibintu bitagira icyo bibagezaho kuko abo bose mujya mwumva ari abari hano ari abari hanze ari abagira bati niba bumvaga nabo umuntu babwiye kenshi nta kintu na kimwe bashobora kugeraho icyo bageraho ni iminsi yabo iba ibaze gusa bagenda begera nta kindi ubwo rero iyo nzira nayo iriho umupaka turawufungura gatuna nanone birumvikana twawufunguye ku buryo twaranabivuze no mu nyandiko twabibwiye nabo dukorana nabo nuko bifungura ku buryo twirinda na COVID nayo nibyo gusa COVID ni tugirira neza cyangwa kandi twashyizeho ko tugomba kumvikana abayobozi ba Uganda n'u Rwanda barebana n'iby'ubuzima bakwiye guhura bagashyiraho uburyo icyo kibazo kijyanye na COVID-19 cyakwitabwaho ku buryo bidatera ikibazo uruhande rwa ruwo rwose rwaba Uganda cyangwa rwa u Rwanda ubwo rero umupaka warafunguye twarawufunguye muri Uganda naho hari ibyo batangiye gukora bigaragara ko bavana za nzitizi cyangwa bya bindi byatumye umupaka ufungwa mu nzira bagenda bivana mu nzira biragaragara turabikurikiranira hafi turabiganira nabo ndibwira ko nabyo turi mu nzira nziza